Urabagirira, urabakiza, ukanga kwita ku byaha byabo. Uri hano, Yesu Mukiza wacu, Mukiza wacu. Abaguhakwaho nibo bahagirirwe rwose. Ubana natwe, Nyagasani, uduhakirwa twese mu misa, uradutunga igihe duhabwa Ukaristiya. Turagushima, Nyagasani, waritanze ngo dukize twese. Turagusenga, ukomeze kudukiza rwose. Uri hano, Yesu Mukiza wacu, Mukiza wacu. Abaguhakwaho nibo bagiriwe rwose. Uri hano, Nyagasani, uri hano, uri imbere yacu, amaso yacu yakubonye, nawe kandi urareba buri wese. Tuguhanze amaso twizeye urukundo n'impuhwe zawe, kuko twizeye ko buri wese umuzi kandi uzi icyamuzinduye, kandi ariwe ufite igisubizo cy'ikibazo buri wese yakuzaniye. Ongera uturebane impuhwe n'urukundo kuko ubihorana, maze utabare buri wese waje hano kugira ngo wongere umutabare. Urushye umuruhure, urira uhanagura amarira ku maso, urwaye umukize, kuko tuzi ko uri umunyampuhwe. Turakwiringiye, Nyagasani, twiringiye ubuvunyi bwawe, ndetse no kuba tugihumeka nuko ari wowe utubeshejeho. Usingizwe, Nyagasani Yezu. Usingizwe. Twiringiye impuhwe zawe, kuko watubwiye ko uziringira impuhwe zawe atazazibura. Aho kugira ngo azibure, isi n'ijuru byarimbuka. Tuguhanze amaso, tugutuye ibiri ku mutima wacu, tugutuye ibyatuzinduye, kandi turakwiringiye ko tuzi ko ushobora byose. Twiringiye impuhwe zawe, Nyagasani Yezu. Twiringiye impuhwe zawe, Nyagasani Yesu. Impuhwe z'Imana, we yobera rijimije ry'Ubutatu Butagatifu, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe ugaragaza ububasha bwayo buhanitse, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana zo mu ijuru, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe utuvana mu suka dushyira mu buzima, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe ugenzura isi n'ikirere, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe uduha ubuzima bw'iteka, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe uturinda ibihano twari dukwiye, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe udukura mu makuba duterwa n'icyaha, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe yasakaye ku isi muri Jambo wigize umuntu, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe wagaragajwe by'umwihariko n'ibikomere bya Kristo, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe uva mu mutima mutagatifu wa Kristo, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, waduhaye Bikira Mariya mutagatifu ngo atubere umubyeyi w'impuhwe zawe, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe ugaragarira muri Kiliziya y'isi yose, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe uboneka mu masakaramentu matagatifu, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana, wowe usotse kandi usendereye mu isakaramento rya Batisimu n'iry'imbabazi, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana wowe utagira urugero mu isakaramento ry'ubusaseredoti n'iry'Ukarisitiya, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana wowe uduhamagarira ukwemera gutagatifu, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana wowe utuma intungane zitagatifuza, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana wowe utagatifuza imitima yuje umurava, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana we mizero y'abarwayi n'imbabare, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana we mizero y'abarwayi n'imbabare, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana wowe uhoza imitima ifite intimba, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana we mizero y'abihebye, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana wowe uduhora iruhande, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana wowe utumenyesha ingabire zawe, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana we mahoro y'abasamba, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana wowe uturinda umuriro w'iteka, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana we worohereza rozo muri purigatori, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana we bwiza buhimbaza abatagatifu bose, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana we banga ridahezwa ry'ukwemera, Turakwiringiye. Impuhwe z'Imana we soko idakama y'ibitangaza, Turakwiringiye. Imana ni inyampuhwe kandi ni nyiribambe, Itinda kurakara kandi ikagira urugwiro, niyo mpamvu nzaririmba impuhwe za Nyagasani ubuziraherezo. Dusabe. Nyagasani Mana, wowe ugira impuhwe zihebuje ukagira n'imbabazi zidashira, turebane ubwuzu maze utwongeremo ibikorwa by'impuhwe zawe, turinde kwiheba kabone n'ubwo twaba mu magorwa akabije, ahubwo duharanire ugushaka kwawe gutagatifu, ko urukundo n'impuhwe tubigiranye ukwizera kudahwema kwiyongera. Tubigusabye ku bwa Nyagasani Yezu Kristu, umwami w'impuhwe, ufatanya nawe na Roho Mutagatifu kutugaragariza impuhwe iteka ryose. Amen. Amaraso n'amazi byavutse mutima wa Yezu wo soko y'impuhwe atugirira, Turabiringiye. Amaraso n'amazi byavutse y'impuhwe atugirira, Turabiringiye. Amaraso n'amazi byavutse mutima wa Yezu wo soko y'impuhwe atugirira, Turabiringiye. Bavandimwe, twese tugiye kwijugunya mu biganza by'umubyeyi wacu, umubyeyi udukunda, data udukunda. Twese abari hano, abagabo, twijugunye mu biganza by'umubyeyi wacu. Ababyeyi bari hano nabo bijugunye mu biganza by'umubyeyi udukunda. Urubyiruko ruri hano narwo rwijugunye mu biganza by'umubyeyi udukunda, Imana Data idukunda. Bavandimwe, twongere twiyegurire Imana Data. Dawe, ndakwiyeguriye, nkoresha icyo ushaka cyose, icyo uzangenera cyose ndakigushimiye. Mana yanjye, nta kindi nifuza kitari uko ibiremwa byawe byose twese dukora ikidutegeka. Roho yanjye ishyize mu maboko yawe, ndayiguhaye Mana yanjye, nyiguhaye mbikuye ku mutima, kuko ngukunda, kandi urwo rukundo runteye kukwiyegurira, nkishyira mu maboko yawe bidasubirwaho, mbigiranye ukwizera guhebuje, kuko uri Data. Amen. Ubwo tumaze kwishyira mu biganza by'umubyeyi, twongere tutakambire ubutatu butagatifu, twongere tubwire Imana Data ko tuyikunda, twongere tubwire Yezu Kristu ko yaducunguye, twongere tubwire Imana Roho Mutagatifu ko agendana natwe. Bavandimwe, iyi ndirimbo tuyiririmbe kuko duciye bugufi kugira ngo Imana ize mu buzima bwacu. Dawe, ndagusenga, ibyanjye byose, Dawe, ndagukunda. Akira ibyacu byose Nyagasani, akira ibya buri wese uri hano, akira iby'abadukurikiye twifatanyije muri iri sengesho. Nawe uri hano tera hejuru, hereza ibyo byose Yezu Nyirimpuhwe wamuzaniye. Mutakambire n'ijwi ryawe riranguruye, bwira Yezu akira ibyacu byose Nyagasani, twaje kubimutura. Nawe witinya kumubwira, witinya kumutakambira, mutura agahinda kawe, mutura ibibazo byawe, mutura uburwayi bwawe, ariko ukumva ari hano. Mutura ibikomere byawe, mubwira ibikuboshye, mubwira ibyaguheranye, ayo mateka akomeye twanyuzemo twibuka tukumva tubuze amahoro. Takambira Yezu, ari hano arakumva, aguteze amatwi, agutegeye ibiganza, witinya kumubwira. Yaguhamagaye ngo agutabare, yaguhamagaye ngo akugirire impuhwe, yaguhamagaye ngo akubohore. Mubwire, humura, arakumva, agufitiye impuhwe, azi ibyawe byose, ntugire na kimwe umuhisha. Umuture amarira yawe, muture ibyakubayeho byose, ibyo byatumye ujya kure ye, ari kuguhumuriza, ari kukubaza ngo urashaka ko ngukorera iki. Mubwire izo ntambara urwana n'amashitani, yaje kuguhumuriza. Uyu munsi umukiro watashye iwawe, ntutinye kumubwira, aguteze amatwi muvandimwe, kandi yaguhamagaye mu izina ryawe ngo akugirire neza. Uri hano Yezu. Nyagasani Yezu, tuzi kuri Imana ko kandi wigize umuntu ukatwigaragariza n'ubu, kandi ukaba uri hano mu isakaramento itagatifu ry'Ukarisitiya, na buri wese muri twe n'itabere na kuro utuyemo. Turagusingiza Yezu, turagusingiza Yezu, turagushengerera, turagushimira ko waje muri twe. Koko rero arahirwa amaso yacu abona ibyo turuzi, n'amatwi yumva ijambo ry'agakiza utubwira. Icyatumye umanuka mu ijuru ni twebwe no kugira ngo dukire. Shimirwa Yezu, shimirwa Yezu. Ni wowe soko y'ubugingo, mu izuka ryawe watsinze urupfu udutangariza ubuzima. Turagusabye ngo umenye abatabwifitemo. Yezu, Yezu umukiza wacu, Yezu, menya abafite ubuhare bw'umubiri, utabare n'abugarijwe na roho mbi, batabaza ububasha bwawe maze ubereke impuhwe zawe. Yezu, Bakozeho ikiganza cyawe gikiza, ubakingurire umutima wawe w'impuhwe, bagarurire ubuyanja. Yezu, Komeza ukwemera kwabo, bakingurire imitima yabo, bakire urukundo rwawe, biyumvemo ibyishimo byo kwibanira nawe. Nyagasani Yezu, Yezu, Yezu umukiza wacu, Yezu mwiza, Yezu mwiza, Yezu, bakize kandi ubahe n'imbaraga zo kukubera abahamya. Kubw'ibikomere byawe bitagatifu, bakize ibikomere byabo, bakize Yezu, bakize uburwayi bwabo. Yezu, Nyagasani Yezu, Yezu, Yezu umukiza wacu, Yezu, Yezu mwiza, Yezu mwiza, twizeye urukundo rwawe. Kubw'amaraso yawe matagatifu, bakize umuze mu mibiri yabo. Yezu, Nubwo nta mbuto z'isengesho ryacu tubona muri aka kanya, turabikubwiye kuko tukwizera. Bakize umunabi mu mitima yabo, bakize Yezu, bakize roho mbi izo arizo zose, bakize Yezu, bahe ubuzima bwuzuye Nyagasani. Yezu, Kubw'umubyeyi wawe Bikira Mariya wabaranye nawe igihe ari iruhande rw'umusaraba, no kubw'inkunga ye kuko wamuduhayeho umubyeyi, kiza abarwayi bari aha n'abadusabye kubasabira bose. Yezu, Nyagasani Yezu, Yezu, Yezu umukiza wacu, Yezu, Yezu mwiza, Yezu mwiza, ububabare bwacu bwose warabwakiriye, ubushyira muri wowe, maze kubw'ibikomere byawe tugakizwa. Yezu mwiza, Yezu mwiza, tukwerekanye ukwemera abarwayi bose bari hano n'abadusabye kubasabira ndetse n'abadukurikiye ku mbuga nkoranyambaga. Turagusaba ngo ubakize maze basubirane ubuzima bwiza. Yezu, Girira ikuzo ry'Imana nzima abarwayi bari aha, bahe ukwemera gukomeye n'urukundo rwirekuye, bakirane ubwuzu ingabire ubahera hano zose, bongerere ubushishozi, babone ikuzo ry'izina ryawe mu bitangaza udahwema kudukorera. Bahe guhumurirwa n'ubuntu bwawe, imitima yabo ihumurizwe n'ibimenyetso by'urukundo rwawe. Yezu mwiza, Yezu mwiza, ibyo byose turagusaba kuko uri Yezu, uri umushumba mwiza, twe tukaba intama zo mu bushyo bwawe. Tugushimiye ibyo ugiye gukorera muri buri wese muri abo barwayi. Urakoze Yezu. Urakoze Yezu. Urakoze kuko urimo gukiza abarwayi muri aka kanya, bakagusanga basanganiza impuhwe zawe, bakagukingurira imitima ukayuzuzamo urukundo rwawe. Urakoze Yezu. Urakoze Yezu. Urakoze kubera ibyo ukorera muri iri sengesho ryahariwe gusingiza izina ryawe, abantu bose bakirizwamo. Iri sengesho ryacu, Yezu w'impuhwe nyinshi, nirigutahe ku mutima. Amaraso yawe matagatifu arihanagureho ubwandu bw'ubwirasi bwacu. Umusaraba wawe mutagatifu uguhuze n'abari gutuye n'abarwayi dusabira, maze umutima wawe w'umushumba mwiza uvugire ku bw'iri sengesho mu mutima wa buri murwayi. Yezu mwiza, Yezu mwiza, izina ryawe risumba ayandi mazina. Yezu, Yezu nyirimpuhwe, Yezu, icyubahiro, ibisingizo n'ikuzo ni ibyawe, wowe ubana n'Imana Data mu bumwe bwa Roho Mutagatifu, uko ibihe bihora bisimburana iteka. Amen. Nguyu Yezu araje, nguyu Umukiza wacu araje. Bavandimwe, dufite amahirwe akomeye kuko Yezu aje adusanga. Yezu aje asanga buri wese aho ari. Yezu ariyiziye bavandimwe, nta muntu atumye, araje, araje kugira ngo adutabare. Nyagasani Yezu, Yezu mwiza, Yezu mukiza wacu, Yezu dukunda, Yezu dukunda yaje kugira ngo arebe buri wese. Nyagasani Yezu, ngwino turebane amaso y'impuhwe zawe. Nyagasani Yezu, duciye bugufi imbere yawe, turakwakiriye, tuguhanze amaso. Nyagasani, turashaka kukubona. Yezu mwiza, turashaka kukwakira mu buzima bwacu, turashaka kukwitura uko turi. Nyagasani Yezu, ngwino dutabare. Nyagasani, ngwino turuhure. Mwami mwiza, ngwino. Nyagasani Yezu, uze mu buzima bwacu. Ngwino Nyagasani Yezu, ngwino urebe buri wese, ngwino urebe ababyeyi bari aha ngaha bakeneye kukwakira. Nyagasani, bagiye kure yawe. Nyagasani Yezu, ngwino urebe abagabo bari aha ngaha bakeneye kukubona. Nyagasani, benshi bagiye kure yawe, bagiye mu biyobyabwenge, bagiye mu busambanyi, bagiye mu bujura. Nyagasani Yezu, Yezu mwiza, Yezu uri hano, Yezu dukunda, uraje mu buzima bwacu, uraje mu mateka yacu, uraje mu burwayi bwacu. Nyagasani, Nyagasani Yezu, turakwihereje. Nyagasani, tuguhaye imitima yacu. Nyagasani, yagiye kure yawe, kugira ngo wongere uyigarure. Nyagasani Yezu, twagiye kure yawe, twaragutaye, twaguteye umugongo. Nyagasani Yezu, twagiye mu bapfumu. Nyagasani, dutatira igihango twagiranye nawe. Nyagasani Yezu, Yezu mwiza, Yezu waje hafi yacu, Yezu udukunda, aka kanya turakwituye. Nyagasani, tugutuye uburwayi bwacu. Yezu mwiza, tugutuye amarira twarize, twarabuze amahoro mu buzima bwacu. Nyagasani Yezu, Yezu mwiza, tugutuye uburwayi twamaranye igihe kirekire, twarivuje biranga, twagiye kwa muganga biranga, ndetse bakabura indwara. Aka kanya Nyagasani, uri hano kugira ngo udukize. Yezu mwiza, ikiganza cyawe kirahari. Nyagasani, ikiganza cyawe kituramburiraho, maze ububasha bwawe butugereho. Nyagasani Yezu, Yezu mukiza wacu, Yezu ngwino dutabare, ngwino Nyagasani uturuhure, ngwino Nyagasani womore ibikomere twagize. Nyagasani Yezu, ibikomere by'amateka, Nyagasani ngwino bidukize. Ibikomere by'uburwayi dufite, Nyagasani ngwino bidukize. Yezu mwiza, Yezu umucunguzi wacu, Yezu dukunda, Nyagasani Yezu, twakuzaniye ibyacu, twakuzaniye abacu Nyagasani, kugira ngo ubakize. Nyagasani Yezu, kiza abo bose barimo kugusaba umukiro, kiza abo bose badukurikiranye ku mbuga nkoranyambaga, kugira ngo Nyagasani ubakize kandi ubatabare. Usanga buri wese Nyagasani aho ari, maze umukize. Yezu mwiza, Yezu dukunda, urukundo rwawe turarubona. Uhabwe ikuzo Nyagasani Yezu. Uhabwe ikuzo Nyagasani, Nyagasani Yezu. Yezu. Yezu mukiza wacu. Yezu. Muvandimwe, uwo ni umwami ushobora byose, uwo ni umwami uzi ikibazo cyawe, uwo ni umutabazi, uwo ni umwami w'amahoro ku bayabuze, uwo ni umukiza w'indwara zananiranye abaganga bataboneye imiti, uwo niwe utanga ihumure, uwo ni umushumba ukuragiye, uwo niwe wagutambukije bya bigeragezo byose wari ufite. Aje akugana, mubwira icyo ukeneye. Yezu, Yezu umukiza wacu, Yezu ongera urambure ikiganza cyawe, ugikoze ku barwayi bari hano, ugikoze ku badasinzira bari hano, ugikoze ku barwayi umutwe bari hano, ugikoze ku barwayi bafite uburwayi bukomeye. Nyagasani Yezu, ukize abarwaye kanseri bari hano Nyagasani, ndetse n'abadahari ababo baje gusabira. Ukize abarwaye diyabete Nyagasani, abari hano n'abaje gusabirwa n'ababo. Nyagasani Yezu, ukize abarwaye umutwe udakira, ukize abarwaye umugongo Nyagasani, ukize abarwaye diyabete Nyagasani Yezu, ukize abarwaye umuvuduko w'amaraso. Hari n'abafite ibintu bibarya umubiri wose Nyagasani, abo nabo bakize Nyagasani. Ntihagire ugenda amara amasa, kuko tuzi ko wahageze kandi uri umushobora byose. Nyagasani Yezu, nimwongere muvuge iryo zina. Izina rikiza, izina riruhura, izina ritabara, izina ritanga amahoro, izina ritanga umugisha, izina twese dukirizwamo. Iryo ni izina rya Yezu. Yezu. Yezu uri hano Nyagasani, uri hano turakubona, witeguye kugirira neza buri wese. Uyu muryango uguhanze amaso Nyagasani, uyu muryango ni uwawe. Hirya no hino baje bagusanga, baje baguhungiyeho Nyagasani, baragowe baje ngo batabare. Twahuye n'ibintu bitandukanye bidubyinagaza, ibibazo bitandukanye bitujyana kure yawe, ibibazo bitandukanye bitujyana mu mateka y'uburwayi, ibyo biduheza mu bushomeri. Nyagasani Yezu, tabara umuryango wawe uri hano, turabyemera. Ufite ububasha Nyagasani, ufite icyomoro cy'abakomeretse, bakoreho Nyagasani, ubakozeho umutima wawe waducunguye, wakire buri wese, uhumurize abafite agahinda, uhumurize abaheranywe n'amarira, uhumurize abahangayitse. Reba igishavuje buri wese Nyagasani, urebe ikiriza abana bawe, ubahoreshe impuhwe zawe, ubahoreshe igisubizo bakeneye mu izina ryawe Nyagasani. Ibibazo biturutse ni byinshi, umva buri wese Nyagasani, uhetse ibisubizo bya buri wese uri hano, uhetse igisubizo cy'abadukurikiye bari hirya no hino ndetse n'abari kure Nyagasani. Tabara umuryango wawe Yezu mwiza. Reba abarwana intambara n'amashitani Nyagasani, tabara umuryango wawe. Abo sekibi zibyinagaza, abo sekibi zabujije amahoro, hari abo sekibi zabujije gusinzira, tabara abana bawe ubabohore mu izina ryawe. Abo badasinzira ubahe ibitotsi, abo bafite uburwayi budasobanutse ubakize Nyagasani mu izina ryawe Yesu. Abo bababara ibice by'umubiri kubera sekibi Nyagasani, ubakize mu izina ryawe. Abo babyimbaganye imibiri Nyagasani, abo babungwa amagufa, tabara umuryango wawe, ukize abana bawe mu izina ryawe, utanga ubuzima Nyagasani Yezu. Uri muzima turabyemera. Ngwino urebe abarara amajoro Nyagasani badasinzira, abo barara babona ibisimba biza kubarya, abo barara babona imiriro ibatwika, tabara abana bawe mu izina ryawe Nyagasani. Impuhwe zawe zuhagire buri wese, ububasha bwawe bugere kuri buri wese, kandi buri hano turabyemera. Bwirukane ububasha bw'umwijima mu bari hano mu izina ryawe Yezu. Bwirukane ububasha bw'umwijima mu badukurikiye mu izina ryawe Yezu. Yezu mwiza, buhora bose kibi zinegagura zigatura hasi mu izina ryawe Yezu. Buhora abo bagiye hirya no hino bakajya mu bapfumu, bakajya mu barangi, abo batewe ubwoba n'ibyo babakoreye, uyu munsi bakaba babuze amahoro, bakaba bashikagurika, bumva ibibatondagira, bumva ibibagenda mu mutwe. Impuhwe zawe nizibuhagire Nyagasani, zihungura ibyo bitondagira abana bawe mu izina ryawe Yezu. Yezu mwiza, Yezu umukiza wacu, tabara umuryango wawe, tabara abatuwe ibigirwamana, abo baciwe indasago, tabara abajyanywe ikuzimu bakureyo mu izina ryawe Nyagasani. Abo bibona bari mu marimbi bagarure Nyagasani, ubabohore kuri izo sekibi zo mu marimbi, kandi uzirukane mu izina ryawe. Buhora bari hano sekibi zo mu barangi mu izina ryawe Nyagasani. Uri hano turabyemera, nta kikunanira Nyagasani, uri umukiza wacu, wakereye urugamba, wakereye kudutabara. Yezu mwiza, tabara umuryango wawe, utabara ababyeyi bari hano, abo sekibi zabujije kubyara, ubatabare mu izina ryawe, ubabohore Nyagasani. Uri hano turabyemera, uri umukiza wacu Nyagasani. Yezu mwiza, bohora abo bari ibyaterekerejwe ibigirwamana, abo babanzwe, abo baririye ku ruhimbi rwa Nyabingi, abo batuwe abazimu, Garura abana bawe Nyagasani, mu izina ryawe turabigusabye. Wowe Sekibi uri hano, va mu bana b'Imana, nta mwanya ubafiteho. Ububasha bw'Imana buje kukwirukana, ububasha bw'Imana buje kukwambura ibyo wabatwaye, ububasha bw'Imana buje kukumenesha. Sohoka, va mu bari hano, va mu bana b'Imana, genda munsi y'umusaraba aho Yezu yagutsindiye. Va muri izo ngo wenda gusenyura, va muri abo wabujije akazi bakaba barambye mu bushomeri. Sohoka, barekure, Yezu arabigutegetse. Va mu kazi kabari hano, abuteza imihengeri itandukanye, abuteza inzangano. Sohoka Sekibi, rekura abana b'Imana. Sekibi w'urwango, sohoka, genda munsi y'umusaraba aho Yezu yagutsindiye. Rekura abo wigaruriye, nta bubasha ubafiteho. Yezu mwiza, umuhashye burundu Sekibi icyo uri cyo cyose. Wowe wica impinja, wowe utanya abashakanye, sohoka, Yezu arabikubwiye. Rekura abo wigaruriye, rekura abo basiribateri wabujije gushaka, barekure. Urwo ruzingo barazwe ruveho mu izina ryawe Yezu. Iyo mivo mu bakoreweho, Yezu yivaneho mu izina ryawe Yezu. Ayo magambo mabi n'imitongero, Yezu byose ubivaneho. Abasiribateri babona umuhamagaro, nta kikunanira Nyagasani. Ababyeyi babyare, abafite uburwayi ubakize. Uri muzima Nyagasani, uri nyir'ububasha. Abo bahora bararagira ubagarure mu izina ryawe. Uri hano Yezu, ubohora imishinga y'abari hano. Ibyo bihombo ubyirukane, izo nyatsi uzirukane mu izina ryawe Yezu. Urebe buri wese icyo yaje kukubwira. Hariho ababwiwe amagambo mabi, Nyagasani uyasheshe uyu munsi, ubavugireho amagambo y'ubuzima, abana bawe bahirwe. Uri hano Yezu, uri hano Yezu, uri hano Yezu, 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 Yezu. Twongere tumuhamagare, tunamubwire Yezu, Yezu, Yezu nyirimpuhwe, Yezu nyirimpuhwe, Yezu dukunda, Yezu dukunda, Yezu twitaho, Yezu twitaho, Yezu duha amahoro, Yezu duha amahoro, Yezu duha ibyishimo, Yezu duha ibyishimo. Uri Yezu nyirimpuhwe, uri Yezu nyirimpuhwe. Nyagasani turabihamya. Yezu, uri Yezu nyirimpuhwe, uri Yezu nyirimpuhwe, uri Yezu dukunda bihebuje. Yezu, Nyagasani Yezu, Yezu, tugutuye ubuzima bwacu, Yezu, ubuzima bwacu buhora mu marira, Yezu, ubuzima bwacu butuma twumva twibuzemo amahoro. Yezu, Reba amateka ya buri wese uri aha ngaha. Yezu, Buri wese afite amateka arimo umwijima. Yezu, Duhe urumuri Nyagasani. Mu izina ryawe Yezu. Urebe byose byadukomerekeje Yezu, kuva mu nda z'ababyeyi bacu, Yezu, ibyo twavugiweho, Yezu, ibyo twakoreweho, Yezu, urwango twanzwe, ibyo twabonesheje uko amaso tutakiriwe. yacu Yezu, Nyagasani Yezu, Yezu, wowe waraje ngo utwakire, Yezu, turabigushimiye. ibyo twumvise mu Nyagasani, matwi tugutuye imitima yacu, Yezu, tuyihuje n'umutima wawe watikuwe icumu mu rubavu. Yezu, Nyagasani Yezu, Yezu, hakavamo amazi n'amaraso adukiza. Yezu, Reba imitima yacu ivamo urwango, Yezu, urebe imitima yacu ivamo agahinda, Yezu, urebe imitima yacu ivamo amaganya. Yiruhure Yezu, Nyagasani Yezu Kristu, Yezu, uduhe kugira ruhura nkawe, abana bawe, tugire imitima irimo amahoro, Yezu, tugire imitima irangwa n'ibyishimo. Yezu, Nyagasani Yezu, Yezu, tugutiye amateka yo mu bwana bwacu. Yezu, Nyagasani, amateka yaranzwe n'ibyadukomerekeje, Yezu, yaba amagambo, ubyomore Yezu, zaba inkoni, Yezu, byaba ibitutsi. ubukize Yezu, Nyagasani Yezu Kristu, byaba ingaruka z'uburwayi twagize, uzivaneho Nyagasani, twaba kutiga kandi tudafite abuze ubwenge, Yezu, n'ibindi byose byagiye bidukomeretsa tukiri abana. Yezu, Tagatifuza ubwana bwacu, Yezu, ugiriye ubwana bwawe Nyagasani. Yezu, Nawe warahunze, Yezu, wavukiye mu kiraro. Yezu, Nyagasani, bakugenda uhungira mu Misiri. Yezu, Nyagasani Yezu, ariko ntiwabwo wigeze ugumana urwo rwango, Yezu, ahubwo warababariye kuko udukunda. Yezu, Yezu mwiza, Yezu ugira impuhwe, girira agashinyaguro wagiriwe, Yezu, girira ibitutsi watutswe, Yezu, girira urubanza rw'akarengane waciriwe, Yezu, girira igihano cy'urupfu waciriwe, Yezu, girira urupfu rwo ku musaraba wahuye narwo, umora abahuye n'ibyo maze byose Nyagasani Yezu Kristu, Yezu. Womora imitima yacu yakomerekejwe n'urwango twagiriwe, Yezu. ubugambanyi twakorewe, Yezu. akarengane twagiriwe, Yezu. imanza z'akarengane twakorewe. Yezu. Maze Nyagasani, wongere natwe uduhe icyizere, Uruhura abana bawe, tubashe Yezu. kurenga ayo mateka yose, Ubakize mu izina twakire ryawe. ugushaka kwawe. Yezu. Nyagasani Yezu, Yezu. tugutuye n'abagambaniwe n'abo bari bizeye, Yezu. tugutuye n'abanzwe n'abo bashakanye bakundaga, Yezu. tugutuye n'abahemukiwe n'abana babyaye, Yezu. tugutuye abakomerekejwe n'imiryango bavutsemo. Yezu. Nyagasani Yezu, Yezu. tugutuye abakomerekejwe no kubura umuhamagaro, Yezu. hari n'abakomerekejwe no kubona umuhamagaro ariko bakabura urubyaro. Yezu. Twese turashavuye, Nyagasani. Yezu. Duha amahoro agukomokaho. Duha amahoro, Nyagasani, Nyagasani. tukweretse iyo mitima yacu yashavuye Yezu. kugira ngo uyihe amahoro, Yezu. uyisubize agaciro yambuwe n'ibikomere, kugira ngo twongere twigire mu byishimo. Yezu mwiza, Yezu nyirimpuhwe, tugutuye abagundagurana n'ibihombo mu bucuruzi, Nyagasani, kugira ngo ubahe guhirwa mu byo bakora. Yezu nyirimpuhwe, tugutuye abafite ibibazo, Nyagasani, mu buzima bwabo bwo mu kazi, kugira ngo Nyagasani wabahaye akazi ukomeze no kukabashyigikiramo. Nyagasani Yezu, Yezu. tugutuye ababujijwe amahoro n'amadeni bafite, Yezu. babona hirya no hino bakabona ntacyo cyo gukora bafite, Yezu. abo banki zenda gutereza ibyabo. Yezu. Nyagasani, niwowe ushobora kudutabara. Nyagasani, wadutangiye ubuzima, ntacyo twakuburana. Yezu. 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 Yezu nyirimpuhwe, Yezu. ntiwatubwiye ati: "Nimugire amahoro"? Yezu. Ndetse ubisubiramo uti: "Nimugire amahoro." Yezu. Iyi si yacu turimo urayizi, Yezu, wayibayemo. ubivugire ku muryango Ni isi wawe, ibuze amahoro. Nyagasani. Yezu. Ni isi yuzuye intambara Ayo n'ubugome. mahoro yaha umuryango Ni isi irimo wawe, ibibi Yezu. byinshi bitandukanye. Yezu. Nyagasani Yezu, Yezu. buri gihe tuba twumva bapfuye bishwe na bagenzi babo. Yezu. Tabara Nyagasani izo nzirakarengane, Yezu. abo bose bahunze intambara, Yezu. bakaba babayeho nabi, bicwa n'uburwayi. Yezu. Yezu, nawe wabaye impunzi, Kandi ukize abugarijwe reba abana n'ubugome, bawe. Yezu. Nyagasani Yezu Kristu, uduhe abatera amahoro, Yezu. kugira ngo isi yacu yongere igarukemo amahoro. Yezu. Yezu, turambiwe intambara, Yezu. intambara zituma abantu bahunga, Zihoshe, intambara Nyagasani. zica abantu, Zikize, intambara zisenya ibyo abantu bubatse. Ikize, Yezu, Nyagasani, turazirambiwe. Yezu. Ntidukeneye amahoro agukomokaho. Yezu mwiza, Yezu nyirimpuhwe. dutabare Nyagasani. Dutabare, Nyagasani. Reba intambara ziri mu mitima yacu, Yezu. maze utwihere amahoro. Yezu. Reba intambara ziri mu ngo zacu, Yezu. maze uduhe amahoro. Yezu. Yezu. Duhe amahoro, Yezu. Yezu, turakwiringiye. Yezu. Yezu, turakwiye kukwiha. Yezu. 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 Yezu, Yezu, tugirira neza. Reba urubyiruko, Nyagasani, abo bokamye mu biyobyabwenge, bagarure mu nzira, Nyagasani. Umva isengesho ry'ababyeyi baje kugutura abana babo babananiye. Nyagasani Yezu, Yezu. tanga uburere mu rubyiruko, abarwara ubakize, abananiwe kwiga ubaha ubwenge. Umva isengesho rya buri wese, Nyagasani. Reba ubwo burwayi bubabuza kwiga. Hari abafite ingingo zidakora neza, hari abarwaye amaguru. Ukiza abana bawe mu izina ryawe, Nyagasani. Reba abari hano bababara umugongo, reba abari hano bababara mu bikanu, abaho bahora bumva bafite umuriro, umubiri wose ubatwika, wuzimye mu izina ryawe. Dutwikirize impuhwe zawe, Nyagasani. Abo barwaye imitsi, abafite amagufa mungwa, abarwaye paralysie, tabara umuryango wawe. Ukize abarwaye kanseri, Nyagasani Yezu. Yezu. Ukize abo bavamo inzara, abo bafite ibice by'umubiri byatangiye gupfa, ubihe ubuzima, Nyagasani, mu izina ryawe Yezu. Bafite ibibyimba mu nda, ubakize mu izina ryawe. Abo babyeyi bafite uburwayi bwo kuva, nk'uko wakijije uriya mugore, Nyagasani, reba abafite uburwayi bwo kuva bari hano cyangwa n'abari hirya no hino, abari kwa muganga, batabare Nyagasani, ubakize ubwo burwayi mu izina ryawe, Yezu mwiza. Abo barwaye ibisebe bidakira, tabara abana bawe, Nyagasani. Ubakize mu izina ryawe. Abo barwaye amabara ku mubiri, uyasige impuhwe zawe Nyagasani, uyakize mu izina ryawe. Nta kikunanira Nyagasani. Abarwaye kanseri, abo bahorana ububabare mu mabere, abahorana ububabare mu nda, ubakize mu izina ryawe Nyagasani Yezu. Hari abo babwiye ko imiyoborantanga yazibye, ko kubyara bidashoboka. Ushobora n'ibidashoboka Nyagasani. Kiza abo babyeyi, turabigusabye. Ubahoze Yezu, ubahe trompe nzima, imiyoborantanga uyizibure mu izina ryawe Nyagasani. Urashoboye, nta kikunanira. Urebe abagabo bari hano Nyagasani, abo babwiye ko kubyara bidashoboka, abo bafite intanga zitihuta, yewe hari n'abatazigira burundu, muganga ko yababwiye ko nta namba. Urashoboye Nyagasani, bagirire neza Nyagasani. Kangura imisemburo itanga kororoka, wongere ureme izo ntanga. Izifite imbaraga nkeya uzihe kwihuta mu izina ryawe Nyagasani. Abo bamaze imyaka myinshi bafite amarira ko nta rubyaro, ubakorera ibikomeye Nyagasani, bazagaruke kugushimira. Nta kikunanira Nyagasani, uri nyir'ububasha, uri nyir'ubushobozi Nyagasani. Abo bumagaye ikiganza, ubakize mu izina ryawe. Abafite ingingo zanyunyutse, abarwaye urushwima n'izindi ndwara tutarondora, wowe uri kubona Nyagasani. Hari n'ibyo babuze uko babivuga, bahorana ububabare budasobanutse. Girira neza umuryango wawe, udukize Nyagasani, uduhe ubuzima Yezu, Yezu. Abo twaje gusabira bari kwa muganga Nyagasani, Yezu. ubakize Nyagasani. Bakize Yezu. Tugutuye abakuyemo inda inshuro nyinshi, Yezu. kugira ngo nabo bakize icyo gikomere, Yezu. kandi bazaze guherekezwa Yezu. Nyagasani Yezu. Yezu. Tugutuye abo twaje gusabira bamwe ibiyobyabwenge, Yezu. abana bacu Nyagasani, Yezu. ubakize Nyagasani Yezu. Abananiwe kwiga Nyagasani, Yezu. abatewe n'ubusambanyi mu ngo zacu, bagatwarwa n'ubusinzi, Bagarure Nyagasani. ubagarure Nyagasani Yezu. Yezu. Ukize ababaswe n'ubusinzi n'ubusambanyi Mu izina ryawe Nyagasani Yezu. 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 Injira mu ngo zacu Nyagasani, uhatange amahoro, Yezu. uduhe kubabarirana Nyagasani abatumvikana, Yezu. abenda gutana wongere ubunge, Yezu. unge imiryango Nyagasani, Yezu. imiryango itumvikana uyunge Yezu. Nyagasani Yezu. Yezu. Udukirize abana Nyagasani, Yezu. uduhe amahoro Nyagasani. Uduhe amahoro. Shimirwa Nyagasani. Shimirwa Nyagasani. Akira ayo mashyi Nyagasani, Bongere akira baguhe izo mpundu Amen. Nyagasani Yezu. Uri muzima Uri umwami Nyagasani. mwiza, uri umwami udukunda Maso yacu Nyagasani. yabonye Imana. Twakubonye watugendereye umugisha. Nyagasani, Shimirwa Yezu. twabonye ububasha bwawe, wakoze kuri buri wese Nyagasani, wakoze ku babyeyi urabakiza Nyagasani Yezu. Yezu turagushimira, Yezu turagushimira ko waje hafi yacu kandi ukadukiza Nyagasani Yezu. Yezu mwiza, Yezu umucunguzi wacu, Yezu udukunda, turagushimira Nyagasani, turagushimira ko watugendereye, turagushimira ko waduhaye ihumure, turagushimira ko waduhaye amahoro. Akira ayo mashyi Nyagasani Yezu, akira izo mpundu. Uri umwami mwiza Nyagasani, uri umwami udukunda Nyagasani Yezu. Twongere tukunamire, twongere duce bugufi bavandimwe, twunamire Yezu udukunda. Twunamire isakramentu ritagatifu, isezerano rya kera ryacaga amarenganire korwe nirereshya ukwemera kujye kuturangiriza N'ubujiji bwacu, Data na Mwana, nibasingizwe, nibashimwe, nibogezwe hose, nibatinywe, bayobokwe n'ubakomokaho nasingizwe nawe nk'abo bombi. Uwaduhaye umugati wo mu ijuru, ufite uburyohe bwose, dusabe. Nyagasani Yezu Kristu, we wadusigiye urwibutso rware bwa mu isakaramentu ry'agatangaza, turakwinginze uduhe kuba amayora matagatifu y'umubiri n'amaraso byawe, bitume twiyumva mu budahwema imbuto dukesha ubucunguzi bwawe, wowe ubana n'Imana Data mugatekana mu bumwe bwa Roho Mutagatifu, uko ibihe bihora bisimburana iteka. Amen. Nihasingizwe Imana. Nihasingizwe Imana. Nihasingizwe izina ryayo ritagatifu. Nihasingizwe izina ryayo ritagatifu. Nihasingizwe Yezu Kristo, Imana rwose n'umuntu rwose. Nihasingizwe Yezu Kristo, Imana rwose n'umuntu rwose. Nihasingizwe izina rya Yezu. Nihasingizwe izina rya Yezu. Nihasingizwe umutima we mutagatifu. Nihasingizwe umutima we mutagatifu. Nihasingizwe amaraso ye matagatifu rwose. Nihasingizwe amaraso ye matagatifu rwose. Nihasingizwe Yezu Kristo mu isakaramentu ritagatifu ry'Ukaristiya. Nihasingizwe Yezu Kristo mu isakaramentu ritagatifu ry'Ukaristiya. Nihasingizwe Roho Mutagatifu Muhoza. Nihasingizwe Roho Mutagatifu Muhoza. Nihasingizwe umubyeyi w'icyubahiro w'Imana Bikira Mariya Mutagatifu. Nihasingizwe umubyeyi w'icyubahiro w'Imana Bikira Mariya Mutagatifu. Nihasingizwe ubutarasamanywe icyaha bwe butagatifu.